Yewe. Ngundi. Uri kure. Ngundi. Uri kure. Ye. Eh? Ntabwo uri kumva? Iryo hagati riraciye. Manza nkukoze urushyi mu matwi wumve. Nkoze. Nizere ko noneho wumve. Ndabizeraga buriya utinya inkoni. Iyo wavuze inkoni uhita wumva neza. Yewe. Uri kumva? Ngaho mbwira. Uri Noheli iwanyu muteka gute? Kuri Noheli menya duteka rojyorojo ndagaze. None se iyo uvuye mu rugo kuri Noheli ugiye gutembera, ibya bintu ukorera ba bandi hagiye Wagira ngo ndenga ku kirenge cya Ruganzu se? Reka reka, ntusanga abasore bagenzi banjye barimo barira Na amafaranga. Kondomu zose uba waguze uvuga ngo kuri Noheli ngo uzabica bicike. Nese man, kondomu barayotsa. Kandi yewe. Biriya bintu ushobora kubijyamo nabi, ugasanga uguyemo nabi rwagati, leta ikaguha nyogosho. Takutaku n'iki wakintu wagwane, wewe ntabyo uzi. Wasanga utwana tw'abantu twiri gutwangiza. Mbaza uti Ubigenza ute? None se Ibyo byo guteta aho byaragihize. Aho kuduhura tujya kwahira, umbwira ngo ufite bya kondomu byinshi, ngo ufite bya kondomu byinshi, ngo kuri Noheli uzakora akazi. Korode. Kondomu. Kondomu. Uzakora akazi. Uzakora akazi. Njyewe se cyangwa uri muri ivu? Ndavuga wowe. Reka mbanze njye kuri Nese ndivuga ndi inka. Wari ugeze hehe rero? Nari Twagiye. ndikubwira nti za kondomu waguze, wambwiye ko kuri Noheli uzajya ijyana. Ntabwo ari kondomu, Hey! ni isogisi ry'ukuguru kwa gatatu, ariko biriya utagira ngo ni ikindi bikoresha bibangisha umupira. Kare kajya umbabarira. Nonse nkubwira ngo ndi abana b'abandi. Ngira ngo babikoresha iyo bagiye harya mu Kanyogo Oya. No mu Gatako. Bibangisha umupira. Mwirirwa nkukina, ariko wowe ashobora kuba asambana sha, ntabwo ushyira. Insambana. Ejo bundi twahuye bakwambitse amapingu y'urudodo. Mama yanyica we. Bari bakwambitse amapingu y'urudodo. Mama yanyica, mama yanyica. Akuri naho rero ngo mbabwira kondomu ngo ni ibiki? Ariko se mbundi we bite? Akira ngo gatoya. Nanjye mfite akanya. Yewe we, iyo ngiyo itarenza mu Nubwo njyewe akanjye gahamagara mu isibo, ariko ntago mba ndavugana na benshi, ni mama tuba turi kuvugana gusa. Mama. Ahubwo ibyo nakubwiye wabyumvishe cyangwa uba wiyemera uba uri kumbe? Ngaho mbwira, mwari twari tugeze? Nakubazaga ngo kuri Noheli urambwira ngo uri kumva, urambwiye ngo waguze kondomu nyinshi, ngo kuri Noheli ngo uzajya ujyana, ubiriraga hehe? Uri kure. Ntabwo uri kumva? Uri kure. Egera hirya. Nawe uri kumva agashibuti? Ndi kumva. Kumvirije ingegera ikidore. None rero reka nkubwire, kuri Noheli tugomba kuzajya hehe? Kamasazi urahari? Indaha. Urahari. Hajya ngo ni muri dutatu ijana, ni muri bitatu, ngo hajya ngo ni muri biki? Umvereze, ndakubwira neza wacu. Ariko Jojo. Man. Ni muri sunika sindo, muri sunika simba basi. Kandi ubu utagira ngo ni ibikecuru. None se Agatoya leta yagufa. Hariya barakubitaga, iyo bagukubise uhita upfa. Ahubwo nuramuka upfuye uzabigira ute? Mama wawe aracyayijyamo? Ndamutse ndose napfuye nahita niya. Banza usubize, mama wawe aracyayijyamo? Imiti. Imiti. Imihanda banyica. Navuze imihanda. Fora ibintu nari ngiye kuvuga. None se akamubaza, ninza n'umugore kuri Noheli nzayimuhata mvuze imirima. Ibinyonganyonga Imirima, umbabarire. Imirima. Reka nkubwire rero, hano mu Rwanda haba umunsi wa 25 wo kwizihiza. Dore rero hano twari tugeze, nari ntangiye kukubwira iby'umunsi wa 25 mu kwa 12, ikintu kimwe haza akantu kameze nk'akantu bavuga ngo karavutse, tukakumva kuri radiyo kakarira ngo Ye. Ubundi bagahita bavuga ngo akana nyesi akana nyesi, akana Yesu karavutse. Uyiteye umwaku, uyu munsi urarara utariye. Kandi mu rugo bari batetse imyungu. Nta kuntu wafata umwana w'Imana ngo uvuge ibigambo nk'ibyo ngibyo bidahwita, bidafite 12, ushaka ka 14. Baravuga ngo ni akana Yesu, none se bose bavuga ngo ni umugabo Yesu. Ahubwo njyewe ukuntu mbizi, kubera ko wambwiye ko kuri Noheli hari ukuntu ujya urabigenza. Ubikize kandi Umva none. se nkukubite story. Umuntu ushaka Umva nkukubite kunyaguranya. story, umva nkukubite. Ku ishuri twiga, mwarimu wanyigishaga, harya bayita ki? Mwari muri kuvuga ibiki? Ngo numva muri mu bintu by'amagambo. Umvira, ndakubwira wakijojo we, hagarika nawe, ndakubwira. Banza wumve ibyo Wacu tuvuga. Jojo. Turagusobanurira ari uko turangije. Oya. Turagusobanurira ari uko Ubwira turangije. turogoye. Ubwira turogoye. Turagusobanurira ari uko turangije. Komeza wumvirize. Ko muri Tubanze kuvuga cyane nk'abantu bariye isabune. Isabune? Ova we. Oya, twariye urunyogwe nako. Wagira ngo Urunyogwe. mwarwaye ibihara mu Ni kanwa. urunyogwe. Umva mwana, twikomereze. Ubwo uwo munsi iyo ugeze rero, mu rugo bazana imyungu itatu, kaka, ikibabi, mama urubuto, nanjye umwana bakama cya kindi cy'inyuma kibyibushye. Njye rero Mvuze iki? Njye rero agasisiteme Ngo kagezweho. Ikibuno, ikibuno, aya mvuze icyungu, ntabwo mvuze ikibuno, icyungu. Icyungu. Turajya yumva neza wakijojo. Ngo nanjye reka nkubwire, nanjye reka nkubwire. Gusa nawe Nanjye reka nkubwire. Reka Nanjye mbwe bambwire ibyo wabo iwabo bagiye. Njyewe iby'iwacu turyaga ntabwo njyewe nabikubwira, ahubwo ikiriho cyo kuri Noheli hari umuntu wambwiye ngo kuri Noheli ngo hari ukuntu ngo basaba ngo abakobwa, harya ngo babasaba ibiki? Aba Mwarimu yambwiye ukuntu babyigisha mu Cyongereza, babisaba mu Cyongereza. Njijura. Baravuga Abacecetse. ngo baravuga Iwabo banywesha igikoma voka kuri Noheli. Voka. None, igikoma Kandi na uzi ko aricyo nigeze kubona, kaka wacu wahingutse mu gikoni akajya ari mu gisheke. Igikoma na voka. Igikoma na voka. Nta sukari iguru bashyiramo se? Aya na bashyiramo kingurube, ni kingurube, kingurube, kingurube. Sese mwebwe niba ufite utubavu nk'utwa minyoni, ndabona ufite agataye Faransine, ndagira. Wagira ngo ni Sinakubwiye ngo navukanye antibare? Yewe. Ni antibare navukanye. Nkoreho, nkoreho. Umva rero nkubwire bya bintu ukuntu bisaba mu Cyongereza. Wagira ngo ni Banza wumve bya bintu nkubwire ukuntu bisaba mu Cyongereza. Teacher yarambwiye, harya ngo yigisha biology, ngo ni biology siko? Numvise ari paporoji. Yewe, nari ndi nkubwira, urabona mwarimu watwigishaga ngo ni biology. Urinjije. Yarambwiye ngo Turinze kwirengagiza, tujye tugaruka ku bintu, urinjije. Gute? Ni biyoroji. Ariko ni gute mbinjije inguringo? Ni gute mbinjije inguringo? Ni gute mbinjije inguringo? Niba ari yayindi izana amahembe ikongera ikayasubiza yose, wayiburira. Ariko uri kundogoya. Uri kundogoya. Ngaho reka ngutege amatwi Ukazana wumvire. ibindi ntarakubwira, uri kuvanga urwagwa n'ikigali. Kogeshwa amabuno. Twaje. Nyine nari ndimo nkubwira mwarimu ukuntu yanyigishije ukuntu basaba bya bintu mu Cyongereza. Yarambwiye ngo baravuga ngo "I need", ngo harya ngo na "I need" ngiki, ngo na "I need sexual inter Miami". Ubwo ugiye I kwamamaza. need inter Miami. Umva we, yatangiye kwamamaza papegisi z'abana. Ni inter Miami, ni inter Miami cyangwa ni Arsenal? Cyangwa ni papa uri kwamamaza ko arizo zitwa? Nibutse. Ubundi Nibutse. urimo inkuru yawe Ngo ni iribagirana. intercourse. Urazi mana, bya byana bya ruguru iriya harimo Sakega nyine, ngoma hamwe na wa mutipe ngo ni Deni na Mbunda. Yego kwe, bari kuvuga ngo kuri Noheli ngo bazaba bari mu bintu nyine by'ibya, numvaga bari kuvuga na za kondomuzi wa murezi we. Nese utari igicucu, urumva wemeye kuzajyana nabo muri Noheli, uzi ko wanariye ibijumba kuri Noheli abandi bariye inyama? Akekwe njyewe mwa dore iregereje igihe kuba. Nawe winejeje nkabo wa kintu. Ugira ngo sinigeze mbyegereza. Njye nagiye nigandikira hano mu gishyitsi, ntabwo nigeze Kandi njyayo. Numvishe disi ngo bizarya ibyana, ngo bizakubitira ibyana. Numvaga Ese wakintu uzakubitira icyana utariye ariko intumbi? Njyewe ugira ngo se njya mbikora? Numvaga biri kuvuga ngo bizajya ahantu bita ngo niba ari Masasa, ngo niba ari Kamasasa, ntabwo mbizi. Njyewe se urazi man, ngenda tereta ariko ntabwo mbikora, ahubwo weho karacyatera igaki man. Ntabwo mbizi, ntabwo mperuka kudemara, ntabwo nari nakurura umuriro ngo numve yuko idemara. Waba utariye se ugakurura umuriro? Ngeze habaye amazi man. Wowe warabyibagiye wa mutike we. Maze iminsi 2. Uheruka gutera inda Ndya bya ryari? bijumba byo mu nguga biriya. Ehehe, byihorere wa mutike. Nyine uheruka gutera inda ryari? Sha, ugira ngo se ngewe ibyo ngibyo njya mbikora mwa? Ntare ejo bundi ninjya kumva ngo wabyaje 16, njye nzajya nkuteretera wowe urongo. Sha, uzi ubunyobwa amaze iminsi ndya zabaye ikivuguto. Ngo noneho ugiye kureba ba ngoma ya Sakega? Sakega se, Sakega ngewe najya kumureba? Do byari biri ruguru iriya, ruguru iriya. Reka nkugire inama rero wa musore we. Ugende ubisunga, urumva, bagukubite ku biryo, noneho nawe uzane akabaraga, maze ubundi barajya barakugurira, nawe wifatira icyana, Ejo maze ujye kugikubitira waronda. Wasanga na mukanya ubonye bihingutse hano, wowe warabyibagiwe. Urazi sega, njyewe man, njye ntabwo ngo mbishoboye, ahubwo ndabateretera mbashumikire warona. Ariko mukanya hari igihe byaza hano, turaza kubiserereza wa cyana. Ahubwo reka nkugire akanama keza man, wazamuka urumva, tukajya kubireba, urumva, noneho tukabitekinika nkagutamo, nawe ukajya kwirira ibyana muri Noheli. Uzi ukuntu Ariko se waruna? Uzi ukuntu bikunda Ubu hano? Wabura agakingirizo waruna. Njye ntabwo njya mbigenda. Usigaye usambana, uretse twumve ko utatari twe. Ndetse mwa umva nyine nkubwire. Ariko se ubundi Twebwe si byo ko twabyibagiye. Ewe, Umva nkubwire. Nta nubwo igihaguruka mwa. Umva nkubwire, mu kanya birambye hano, uzi ukuntu bihakunda? Mu kanya bigiye kuhaza. Bigiye kuza. Sha, bigiye kuza. Dutera agatebe akabuno kabe Bigiye kuza. nk'ak'abahungu. Yewe. Yewe data we! Ibi ni ibi. Wa muswera ndagasa Ibi harya ni nkakuyemo hano. Ibi ni ibiki? Yewe we, umanza dore duturutse hano inyuma mu mufuka. Urindaya. Nkanayimba. Urindaya. Wari wavuze kuki utari wavuze yuko dufite warura? Urazi, reka nkubwire, reka nkubwire. Nkabonye hano Ubwo se- hasi. Ubu se Do kari hano neza. Utambeshya wambwa. Byambunda ejo Ivuye mu byari mufuka umva nyine, kavuye umva mu nyine. mufuka wambwa. Byambunda ejo byari byicaye hano, buretse mu kanya. Ariko se Nibiza ubundi reka turabibaza. Do Weho ko gakangana gutya, ubu karajyamo waruntu. Do umva Uwo nyine. musungwe wawe. Do byambunda ejo byari byicaye hano neza. Uwo musungwe wawe. Ahangaha. Uzi ko uteranije kinuna wubona. Yewe, uzi Ahubwo ibindi. Mu kanya bigiye kuza hano. Kanze mu kanya nyihamagare kuri Oya, phone. Uretse kunjijisha ku bya bambundi, bambundi tubaziho nyuma, uwo musungwe wawe unganaga gutya urajyamo? Ngumuki? Umusungwe. Umusungwe si Umusungwe. umusungwe. Ariko ubundi ufite imboro nk'irushishi. Ariko njye ibyo bintu uri kumbwira ntabwo ndi gusobanukirwa. Uretse nyikwambike, njye ndashaka kuyikwambika nkareba niba ijyamo wambwa. Uri umurwayi. Reka turebe. Uri umurwayi. Harya bayishyiraho gutya, bayishyiraho gutya. Banyikwambikeho. Uri umurwayi. Ntabwo yambara. Umva nyine nkubwire. Ntabwo Ba yambara batipe wambara. bagiye kuza, ba batipe bagiye kuza bari Baraza, abaswera baraje man, abaswera baraje.